Haya basi, nuko dutangiye gute rero? Episode ni kangahe yemwe kabisa kabisa. Ni kane, ndumva mubizi. Sasa ku ruhande ndagira ngo mwibuke aha niho twagarukiye mu kanya. Ari avuye kuzana akamodoka k'umwana. Ese byamugendekeye? Nibwo imodoka yaturikaga, yafatwaga n'umwongi w'umuriro. Ese byamugendekeye gute? Hari mu mwana we ako kanya nibwo imodoka yaturitse. Ese byagenze gute? Episode ni kane kuri The Secret. Ni ndusha yemwe byabisa gitinyiro. Sasa ku ruhande nta kintu cyabaye. Ari yaguye hasi wa munsi, ari yiyamiriye. Ese yakoze iki nyuma y'ibi? Kubona umwana we ahira mu modoka, ese byagenze gute? Mama we, ibi byose yari yabiganiriye Sevida, ariko ntabwo twamenye imva n'imvano yabyo. Ese ni ibya nyabyo cyangwa nibyo bari kutwibutsa kuri gira filime? Hey! Mama we, sasa kumbe ku ruhande umusore yari ari kurota, ari arimo ararota. Hey! Kumbe Sevida yumvishe mu nzu hari umuntu uri gusakuza. Sevida yumvishe ari gutaka. Hey! Ni ibiki biri kuba? Umenya batewe n'abajura. Hey! Umenya batewe. Hey! Kumbe ari arimo ararota asakuza. Kugira gutya sasa yaje kureba mwarimu, aravuga ati: "Mwarimu." Ku ruhande acana itara, ari arimo ararota. Biriya byose nibyo yari ari kurota, umenya nibyo yari ari kwibuka mu nzozi, ubwonko buramuha agenda. Ku ruhande Sevida yakoze mwarimu kumukangura, nagakanguka mwarimu. Hey! Kumbe aribuka neza agahungu kiwe katarapfa kurigera filime. Kumbe ati: "Ntufite kugenda, mwana wanjye." Kumbe yahoriye Sevida azi ko ari umwana we. Kureba gutya kumbe ni inzozi yari ari kurota. Sevida yarumiwe, igisore kiramuhobeye. Ku ruhande: "Mbabarire kuba nguhobeye, ntabwo nari nabimenye, ntegereza nkuzanira amazi." Yeah. Ku ruhande tica yarahamutse, ntabwo ajya avuga, nta n'ubwo ajya akoma kubera agahinda k'umwana we. Byanga byakunda umwana we yarapfuye. Ku ruhande Savida amwitayeho: "Ndakwinginze akira amazi." Yamuhaye amazi. Hey! Mama we, ni The Secret, episode ni karenga bisanzwe. Siz de bizim gibi Ariko se ikibazo mfite ni kimwe. Hi? Kazu warangije kwishyura ra kwishyuza ukapfa gusa ngo iki? Nizere ko bose bishyuye, cyangwa mwirukane wanyura hasi ra. Buyurun hocam. Ushaka gusubira mu cyaro, Kazu, mu rw'ibitoki? Wanasubirayo da ukajya kwenga urwagwa, yeah. Siz de bizim gibi Ati: "Ndakeka musunuz hocam? ari inzozi mbi ugize inzozi mbi." Yeah. Nta kindi cyabe ku ruhande. Kumbe kureba ni nijoro cyane, amasaha yakuze, bakeneye kuryama. Agize inzozi mbi, inzozi mbi. Ikinyarwanda kijya kinanasha arya akazuba. Bavuga ngo iki? Inzozi mbi bavuga ngo iki? Vuga cyane ukapfa. Bad, oya, mu kiwacu. Yeah. Nta kindi cyabaye ku ruhande. Önemli bir adam. Ati: "Se n'ibiki mubayeho? Ni ibiki arose?" Sasa bari ku ruhande umujyi cyane mu gishaho ni nka Kigali yacu hano. Ku ruhande sasa Vida yararungurutse, ari mu nzu ya tica. Bwakeye mu gitondo, arebe ku ruhande niba abagabo bawugare bagihari. Kumbe kureba mu idirishya ararunguruka, wibuke ari guhigwa, ari gushinjwa umujura. Hocam, gitmişler. Kurikira amagambo. Hocam, gitmişler. Yewe mwarimu, ndabona bagiye babagabo, bagiye babagabo bawugare. Hocam. Mwarimu, yeah. Zevida sha, Zevida ni mwiza shawe, ngabi ndabeshyara. Uyuyor hep. Aha, burya abakobwa nabo musigaye murobana cyane. Ndakeka sasa aryamye, wamurobye sha. Hocam. Ye mwarimu, sasa kuri burya rebe mwarimu, yeah. Sasa arebye ka kavaze ka gapira yamennye kare, yamennye kare. Küre sayesinde Yari yibutse kano gapira ni ibyizero by'abavandimwe babiri, ni ibyizero by'abavandimwe babiri. Mutlu benimki. Ni ibyizero byacu nk'umuryango. Wibuke umuvandimwe yari agafite, kandi uyu munsi turi gukeka yuko. Pilote ashobora kuba ari umuvandimwe wiwe, kuko niwe ufite kano gapira, kandi teacher ngo yabuze umuvandimwe wiwe. Kar küresi. Utu nitwo twahawe na mama wacu, yatuduhaye nk'impano twembi ko turi abavandimwe. Aha turi umuvandimwe wanjye. Yeah. Yaragafashe atangira kugateranya. Ku ruhande hari ifoto ya mwarimu. Teşekkür Sasa ederim. umukobwa yanditse urwandiko ati: "Nagushimira ku bwa byose wankoreye." Sana. Allah razı olsun. Ati: "Ndiho nsenga Imana kubera wowe." Sefite yamwandikiye urwandiko amubwira yuko agiye afashe urugendo agiye. Yeah. Yateranyije ibye byose, arangije amusigira n'urwandiko amushimira. Sefite afata urugendo agende. Kumbe Sefite asohoka agende yitahire. Yeah. Kumbe abagabo b'ubugari baracyari, abagabo ba ugari baracyari, mwabana umwe, abagabo ba ugari baracyari. Ese Sefite biramugendekera gute? Sefite arasohotse, kumbe mama we, Mana y'Inyagasani! Hey! Bagabo ba ugari binjira mu nyubako, kumbe mwingiranye mutankoraho. Hey! Bafata umukobwa, kobwa congo kanagira ikigoryi, mumfashe. Bamuhaye ya miti isinziriza, bamuhaye ya miti isinziriza Sefite. Kumbe ari mwenyewe ni mubi, ari yaje, ari yaje. Ese aratabara ari? Ari ahindura isura, ni umusanzi cyane, ni shehe, ariko uyu munsi umushehe aramushyira hasi, birarayishyira hasi. Ari bagabo barareba ari, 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 ari we, ari we Nyagasani! Ari ashyira hasi ibyo agiye guhaha, asize ibyo hasi agiye guhaha. Ari we, ari kabisa kabisa. Kumbe ari ntibigutangaza, dusize ari ibya filime, ntimukabimbaze. Ari asize icyo guteka hasi. Kurikira filime, zagishyize hasi, niba ari ikigati, niba ari igitusi, niba ari ikidufu kazu, urabona ari iki? Oya mbwira, urabona ari iki? Urabona ari iki? Oya mureke kuryoherwa cyane. Kazu, iki ni ikidufu, ni ikirayi, ni iki? Ni ibituzi. Ubwo ashira ikidusi hehe? Hasi hehe? Mwukapfa mwajya mureba neza. Sasa ari ashira igituzi hasi. Sasa ari agishira igituzi hasi, turabona ahangaha ari gusoma igitabo, aritonze cyane, ariko ibibaye mu kanya murabibonye. Sasa birakwereka ko kuno aho ari Sivida araryamye, Sivida araryamye ariturije, dusize bamusinziriza. Nanone tugaruka ari kunda gukanguka. Ari niba abagabo yabashizehe, niba yadishye, niba byagenda gute? Kumbe Sivida yarakangutse, Sivida arakanguka. Yeah. Ne oldu bana? Ni ibiki byabaye, byambayeho? Yeah. Ada, Abantu, abantu hano, hari abantu. Hangi adamlar? Abahe banura? Art pisliğinin adamları. Hari abagabo ba ugari, hari ba mafiya ba ugari, ibirara bya ugari. Ngo iki? Kabus mu gördünüz? Ya wa mukobwa wagize inzozi mbi nawe ejo bundi niko yamubwiye. Wumve ari Adamları. hano hari abagabo ba ugari, ibirara bya ugari. Kabus mu gördünüz Nawe aramwishyura ejo bundi amubwira ati: "Ugize inzozi mbi." acaba? Ndakeka ari inzozi mbi wagize. Hayır, siz yokken iki tane adam Hano hari abantu babiri bari baje kumfata, banjyane ba ugari. Çalıştılar burada. Bagerageje kumfata, Sus. ariko ntabwo bamfashe. Bagiye hehe abagabo ba ugari babiri? Sonra Simbizi bagiye hehe. Yok. Nanone ese ni abantu? Umukobwa biramucanga. Size burada kimse Rero ku Mana yo mu ijuru, ntugire ubwoba. Zarar veremez. Nta muntu n'umwe uzugira ukubabaza ndi kumwe nawe. Nasıl ya? Gute nta muntu n'umwe wakubabaza mpari? Ni isezerano ndahiye. Burada Yeah. Ni isezerano ndahiye imbere y'Imana, nta muntu wakubabaza. Edilen dua kabul olur. Yeah. Ku ruhande Birisini yapıştırmışsınız. Ndagushimiye cyane kubwo kari agapira k'umuvandimwe wanjye wateranyije. Yeah. Sağlık. Ibiganza byawe nzabirinda Hadi n'umutima wawe nzawurinda igikomere, n'uwagukoraho wese nzagira ute? Nzashwanyaguza. Wateranyije agabumbe k'umuvandimwe wanjye, nanjye nzakurinda bikomeye. Hadi, kahvaltı hazır. Reka tujye kwifatira ifunguro rya mu gitondo, twihirire, twifekenyere. Ya, ariko umukobwa, iki gisore mbona abantu babiri nimbabone kize gutya, kumba dore intebe zirashwanyaguje, sinzi ba bagabo iyo bagiye. Dore aho nibereye, dore aho nibereye. Ni ibiki byabaye muri iyi nzu? Ba bantu bagiye kuba kweka. Ugari ahari. Ah, ugari, ugari mwenyewe. Mafiyazo. Tuğçe'nin sokağa diktiğimiz Ati abagabo twohereje ku badozi amakuru iki adamdan haber ntabwo bigeze baza. alamıyoruz fazla. Twaba twabaje muri ka gace ko kwa Tugushi, ariko nta makuru dufite. Oğlum haber alamıyoruz. Kigoryi, ni gute wambwira gutyo? Nta makuru mufite? Kapalı. Na telefone zavuyeho zabo. Her yere baktık ama Twarebye buri hamwe hose, muri make nta makuru dufite mashyashya. Nasıl haber yok? Kigoryi, ni gute wambwira ngo nta makuru mufite? Sa ku ruhande sasa gukoreka sasa kankwanze. Kankwanze yaraje. Bu sokağa Sasa mama wande, mama wa Mukarukundo. Kaçan kızım Ndakeka murimo murashaka umukobwa. mı arıyorsunuz? Mwihangane, mwihangane, mumbabarire. Pardon. Ya. Mumbabarire, mumbara gatonya mbabaze. Dün gece bu Ese mama murashaka umukobwa sokağa kaçan kızım wirukanye muri uyu mujyi, uri guhigwa na polisi no hirya no hino? mı acaba? Hi, nibyo? Evet. Yego, niwe turi gushaka. Dün gece Ati ijoro ryashize Ali Hoca'nın nabonye inkweto evinde mu rugo rwa Ari, ni umwarimu muri aka gace. Mu nzu ye nabonyemo inkweto z'umugore ku muryango we. Bir çift kadın ayakkabısı Nabonye inkweto z'umugore gördüm de. Ye, muri urwo rugo rwe. Meczup galiba. Nyakubahwa, uyu mugore ni umusazi. Her evde kadın ayakkabısı olabilir Ariko se wa mugore utari ikigoryi, buri ngo zose zigira inkweto. mi hanımefendi? Buri ngo zose zibamo abagore, kandi abo bagore nabo bagira inkweto. Ni gute se urwo rugo rwaba rurimo uwo mukobwa turi gushaka? Hi, urumva turamusazi? Oya. Ali Hoca Biratandukanye, kuko mwarimu nta mugore agira. evli değil. Ntabwo yigeze ashaka, muri make aba wenyine, aba wenyine. Secide yok. Rero muri make nta n'umuntu n'umwe babana, abaho wenyine, nta mwana, nta mugore, nta kindi kintu babana. None se uwo mugore yaba yaraturutse hehe kandi ni na shehe? İyi günler. Muri make rero nibyo nakubwiraga, ugira umunsi mwiza Ignashi. Yeah. Nta kindi cyabaye, ubwari abitekerezaho. Ariko shisha, ariko shawe uribaze bakugiriyeyo bakakubona zifite ku ruhande barabuye. Yoklar. Ndabona nta muntu n'umwe uhari, bagiye benshi. Galiba. Ndakeka ubu nagenda. Ben de zaten akşama doğru giderim. Ndakeka ubu nagenda, yeah. Her şey için teşekkür ederim. Ariko mbere yuko ngenda, ndagushimira buri kimwe cyose wankoreye, buri mwarimu. Tehlike henüz geçmedi ama. Ariko ndakeka no hanze hari ibyago. Burada kalacak halim yok ya. Ariko naguma hakuno, niyo haba hari ibyago naguma hakuno, yeah. Gideceğim hocam. Mfite kugenda mwarimu. Hojamu ni umwarimu. Yego rwose, nta kibazo, ntacyo bitwaye. Yaptım sadece. Uriteguye? Karar sizin. Niyo mwanzuro yawe, ndayigushyigikiye, nta kibazo niba ariyo mwanzuro yawe. Gitmeyeceğim. Ati ntabwo nzigera nibagirwa ubugwaneza bwawe n'impuhwe zawe. Çok teşekkür ederim. Ndongeye ngushimiye buri kimwe cyose wankoreye, yeah. Kimwe cyose wankoreye ndagushimiye. Ku ruhande rwakomanze, ninde? Hocam- Byanga byako, ninde uje nufungura umuryango? Olmasın. Umenya ari abantu basanzwe, ndakeka ari abantu ba ugari baje. Reka tubibwire polisi. Hey! Polise haber vermeyin. Reka tubiripotinge kuri polisi, abagabo ba ugari ni babi. Sasa igikuru ko na Sevida ari umwana mwiza, nta n'umuntu utamwizera. Açmayın. Iyo aba ari umujura Sevida, ubundi ari kuvuga ngo nibahamagare polisi, ariko Sevida uyu munsi ari kuvuga ngo bahamagare polisi. Polise mi haber versin? Niba abagabo ba ugari, reka tubiripotinge kuri polisi. Polise haber vermeyin. Nakwinginze ko tubibwire polisi. Ne yapalım hocam? Abagabo ba ugari batangura hano, dukore iki ujamu? Dukore iki mwarimu? Yeah. Ntugire ikibazo. Bir daha verdi. Ni murokore uje kundeba, ni murokore uje kundeba. Ku ruhande namubwiye ko ari murokore uje kumureba. Sohoke ndebe ni iki? Ese ni murokore cyangwa se murokore? Kumbe ni murokore. Sha, murokore sha ni umwana mwiza, murokore. Şarj aletini Sasa aka gacaji nagateganitse kabaye kazima. getirdim. Ubu wahereza umukobwa agacajinga, ni caje yaramuzaniye. Sen dışarıda Wibuke se mfite umuriro waramushiranye. Bekle, hemen geleyim. Sasa turaza kunegereje hakuno, ndaje munegereje hakuno, ndaje. Yeah. Sasa murokore amutegereze kuko hari na kintu cyabaye. Şarj aleti Dore ise. ngiyi caji nayizanye, wacaginga telefone yawe. Teşekkür ederim hocam. Ndagushimiye mwarimu. Hey! Ujamo. İşim var, çıkacağım. Ati murokore aranegereje hanze ku muryango. Bir daha verdim. Ngiye gusohoka, ndaza kugaruka vuba. Neden ki? Abyo tugiye kure, ugiye hehe? Kubera iki? İki adam geldi demiştiniz ya. Ati humura, ntugire ikibazo cy'abantu babiri, zari inzozi. Başkaları da gelebilir. Ntugire ikibazo, ntagira kubaho, nagaruka mbere yuko rwose ninde. Bunu biliyor musun? Ese murokore yaba azi ko ndi hano? Kurikira Adam amagambo. Geldi demiştiniz. Ye. Başkaları da gelebilir. O bakımdan. Hüdaverdi. Ese murokore yaba azi ko ndi hano? Dolduğumu biliyor mu? Mbwira. Hayır. Oya, ntabyo azi. Sormadı mı neden bekleyeceğini? Nta muntu n'umwe ugeze ubibwira. Hüdaverdi gereksiz sorular. Murokore ntabyo azi, kandi murokore ni umwana mwiza, niyo yabimenya nawe yabibwira. Nta muntu ubizi kuri hano, ntugire ikibazo, yeah. Bizim sorumuz gereksizdi yani. Nta kintu kijya ku ruhande, Sivida afata agatelefone acaginge. Ya. Hey! Ben gelene kadar burada bekle Hüdaverdi. Uraza kuba unegereje hakuno, ndaje murokore, nta kibazo. Yeah. Ku ruhande. Sevda, neredesin sen? Kumbe yasahamagara nde? Yasahamagara tugushi. Twagushakishije hirya no hino nk'umusazi. Aklım çıktı geceden. Ijoro ryose twagushakishije. Söyle. Tubwire ahantu uri, mbwiza ukuri. Yok. Mbwira. Uygar geldi. Kandi nawe ubwari yaje ahangaha kundeba. Wibuke karego yagiye kureba ubwari. Herif. Ikigoryi gusa. Sevida, uri hehe? Kimseye söylemeyeceğim. Ama gece Uygar geldi. Pislik herif. Ubwari yaje kundeba. Sevda. Sevida, uri hehe? Kimseye söylemeyeceksin. Söz ver. Ntabwo nakubwira ahantu ndi. Ama nerede olduğunu Oya, mbwira ntugire ikibazo ahantu uri. Senin evin hemen karşısındaki evde kalıyorum. Hocanın Ati ndi mu nzu evinde. iyo umuntu bita mwarimu yegeranye n'inzu urimo mwarimu. Ali Hoca'nın evinde mi? Uri mu nzu ya mwarimu, umwarimu bita Ari. Sen tanıyor musun? Uramuzi? Usanzwe umuzi? Hiç tanışmadım ama Yego, ndamuzi. Gül'e bahsediyor. Ni umugabo w'inyangamugayo, yimereye nka Wilson. Yeah, umugabo w'umwana mwiza. Gizemli biri. Ati ni ibanga rikomeye cyane, uze kurihisha ntihagire umuntu ubibwira. Bose vida. Dikkatli ol. Ntugire ikibazo. Hala etrafta dolaşıyor. Nta muntu nabibwira. Seni arıyor zaten. Gusa mama wawe yavuye ahangaha kukureba nijoro ariko ntiyakubonye. Ku ruhande barakwereka kumbe ugari yakwatakiye rwa rugo rwande. Patron. Nyakubahwa, ni hariya uriya mugabo ahagaze. Evi basıp kızı alacağım. Iyi nzu nagira ngo muyatake, mukuremo ikigoryi cy'umukobwa, mugikuremo, inzu bayatake. Mama we, ati inzu niriya ihagazeho murokore. Imodoka nyinshi we, mbega ibimodoka byinshi. Ariko sha, kumbe barapanura. Kime bakmıştın? Murajya hehe? Yok. Çekil kenara. Mwarimu nawe uhari, ntimunyeganyege. Ben annemi ararım. Hari amajwi y'abantu ndi kumva, ndaza guhamagara mama mu nyuma. Hey! Mama, batangira gukomanga. Yumruklamasana kardeşim. Nababwiye ko mwarimu nawe uhari. Burada zil var. Mureke gukomanga urwo rugi cyane. Zili çal. Ahubwo mwamuhamagara. Ya kardeşim. Mureke gukomeza urwo rugi. Mana nyagasani, Sevida, urumva byakomeye, Sevida byakomeye. İstiyorsun. Sevida byakomeye. Ku ruhande Sevida atangira kugira ubwoba. Hey! Kapıyı kıracaksın Murakora iki kuri urwo rugi? ya. Kuri urwo rugi, fatira ikigoryi murukore, nindwanya sha. Çekil çekil. Va, mujye muhagarare kure. Sasa ararasa, bararumena. Murokore, murakora, Bibiliya yishira hasi. Murokore, iyo murokora bishira hasi. Sevida uri hehe? Kureba Sevida ku ruhande aritsimba mu kabati, yinjira mu kabati. Murokore, murokore ni mubi. Dore murokore umutwe, dore murokore. Ariko se Sabiri we, yewe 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 yewe, murokore, murokore, yewe yewe, eh, ibi ni iki? Eh, kino gipfunsi, ukubita iki, ukubita iki, eh, ukubita iki, eh? Yoruldun mu? Mana, ikigoryi wihagije, nurananirwa, urwo ni uruki. Eh, murakore, murakore ni indwanyi, murakore ni mubi, murakore ni mubi. Murokore bamuhuriraho we, murokore uwo ni umutwe. Eh, murokore bamukubise ikibuno cy'imbona. Ayiwe data we, ayiwe, ayiwe, n'ibiki bimbaye nuko nongoye. Sevda! Sevda! Sevida ku ruhande, Sevida arahigwa. Sevida we, Sevida chérie, Sevida chérie, uri hehe mukundwa? Ahamagara mukundwa ariko nawe ari kubona waye nta kintu cyabaye. Yera kumba ageze gutyo yumvisha hari ibintu byikubita hasi, atega amatwi nk'umuntu ukuze. Si ibi n'ibiki numvishe? Kumbe ikigoryi, sohokamo. Gel buraya. Tugende. Bir kere bırak. Wamuhombye, ntabwo nava hakuno. Bir yere gitmiyorum. Nta namwe najya, nta muntu n'umwe wakura ku biganza byawe uretse njyewe. Ntabwo nshaka kuvanga kubera kubona iyi Sevida. Kim bu? Ni gute waba uri mu nzu y'umwarimu, ikigoryi kiri aho ngaho kitagena amafaranga? Sen benim sevgilimsin. Kisha mu nzu y'ikigoryi. Bunun hesabını soracağım ondan. Hey! Benim sevgilim falan değilim. Ntabwo nava hano, sohoka hakuno ugende. Gidiyoruz dedim. Turaza kujyana sha, turajyana. Ku ruhande yasohoye Sevida. Yürü. Tuvanga tugende, nta kindi cyabaye. Ku ruhande Sevida baramusohoye, abaturage bose barareba barumiwe. Kumbe na kankwanzi wazunguje umunwa. Hey! Kanywanze yajunguje umunwa kwinjira mu modoka. Yeah. Abaturage bose barareba. Ali Hoca'nın Mana nyagasani we, evinden si ukubona abantu basenga. Yewe, ari nawe wari warahishe rya bandi ry'umugore. Abantu bose barumiwe. Tugusha kunda ari kubi, ariko agahinda karamwishe. Kanywanze byose n'ubiteye. Tamam, sakin ol. Hey! Injira mu modoka wa gikobwa we. Yeah. Tugushi yarumiwe. Adam kocası zaten. Ese ko mbona ari kumuhatiriza nk'aho atari umugabo wiwe? Zorla da olsa götür. Ari kumuhatiriza cyane byanga byakunda. Kocası bu Ntago ari umugabo we. arada. Ntago ari umugabo we. Sevidi, uhawe ikaze mu modoka yanjye. Hoca nasıl böyle bir şey yapar lan? Sha, ari ni ukubona yibyimbisha sha. Aklım almıyor. Umuntu adasobanukirwa uwo ari we. Yardım Ali Hoca. Mu nzu ya mwarimu, ya shehe sha, ya padiri sha. Injira mu modoka sha. Yinjiye mu modoka. Çabuk çabuk. Vuba vuba sha, vuba vuba tugende. Gördün mü? Mwana wanjye, urabibona? Kendi göz. Amaso yanjye arahumutse nk'ay'abantu bakuze. Byose yari nabikubwiye. Hey, kuriya mugabo atari mwiza. Kanywanzi yazunguje umunwa. Tugushi ni tugushi ninde? Mukarukundo di sikindi kubitiranya, murabona ubusura budasa. Ni Diyongo sasa ku ruhande. Gelsin. Akazi ndakeka kakoroheye. Sağ ol. Sasa ku ruhande ari waragenda akareka udukompiyuta tw'abaturage, udutelefone, utuntu nk'utwo ngutwo, akabona utwo kurya bukamucyana. Geldin. Ni umukanishi. Ne bekliyordum çıkacak. Ati ndakeka wategereje igihe kirekire, ariko ndakeka byarangiye, byose byakunze. Yarın hazır. Hiçbir sorun. Kompiyuta yawe Ama- yakize, ubavanga ukagenda. Hocam. Ndagushimiye. Ndaguha angahe? Amafaranga angahe? Yok. Ni amafaranga nshaka. Olur mu hocam? Kubera icyo utaba gufata amafaranga mwarimu? Bu seferlik Ujamo ubutaha nta kibazo, tuzafata amafaranga, ariko ubu ngubu wapi. Urakoze cyane. We ntabwo akorera amafaranga, reka reka, arihagije. Niba yakurahe simbizi. Ku ruhande barakwereka sasa Mukarukundo disi Diyungu. Diyungu akunda mwarimu, buri munsi yamubonye aramusekera, ariko uyu munsi yaciyeho yababaye. Uyu munsi iyo namurebye yakiriye amakuru mabi yahishe muri make kandagira ukarabe mu nzu ye. Hey! Si uyu mukobwa twajyaga duhura agaseka? Evine kapattığın kızı Ese ntabwo wamenya ko umukobwa wari mu nzu yawe yatatswe, yafashwe, babivumbuye? İpleri alıp götürdü. Ubu aka kanya yafashwe, yajyanywe. Umukobwa wari warafungiye mu nzu yawe yajyanywe. Byanga byakunda araritaye mu gutwi, isura irahinduka. Yasezeranyije umukobwa akazamurinda. Mama we, ari we, ari we. Ku ruhande ari he Kigali we. Kapını kırdılar. Engel olamadım. Ati ndagiye gukurikira amagambo. Verdi. Murokore, byagenze gute murokore? Affet hocam. Mbabarire mwarimu. Engel olamadım. Baje bamena urugi, ntacyo gukora nari mfite, musaba imbabazi. Kapını Ihangane, umeze neza? Affet hocam. Mbabarire, ntabwo narinze urugo rwawe, mbabarire, narwanye, nakubiswe. Murokore yakubititse. Hey! Ese ni gute umuntu nk'uyu nguyu, abantu b'iki gihe ukuntu banemereye nk'umuntu umuhereza nk'imodoka ngo atware abantu imodoka, noneho sasa warayimuhaye ngo ayitware, sasa yamukubita hasi. Ntiwite ku muntu ahubwo ukita ku modoka. Ariko abantu bimereye rero, nk'abantu bakaza nka are agasanga inzu ye bahise n'ibiki byose, akaza akubita uyu cyane ikindi cyose. Ariko urabona ko umutima w'umuntu aba ari umuntu icya mbere ni umuntu, ubutunzi burashira. Nta kintu cyaba ku ruhande. Ari yabitekerejeho, umukobwa yajyanywe, niba arakora iki? Asanze Sevida yajyanywe n'igisebo mu giturage. Nta kintu cyo ku ruhande, ariko umutwe kasaga imodoka zimwe usanga zaziri zo mu bitabo, cyangwa ukayibona anaparitse hano hanze. Yeah. Ku ruhande hari ubupfa kugira, dore inkweto n'iyi, dore urukweto. Hari abagabo bambara ariko ukabona ko bambaye. Yeah. Ni Amca. Onkire, kumbe uyu ni onkire wiwe. Gisaza ni Savimbi neza. Sen kime bulaştın? Ni gute watinyutse kumenyera inyamaswa? Hayvan. Wamenyereye inyamaswa itamenyerwa, ubwo ari yikanga inyamaswa yiwe. Amca, bir kabahatimiz mi Onkire, niyo nyamaswa uvuga? Ni ikihe kibazo gihari? Kızı kimin evinden Iriya nzu watatse aldın ulan? ugakuramo umukobwa ni inyamaswa. Evindeydi. Ariko iriya nzu niyo umuturage uri mu kadugudu, agaturage kari aho ngaho kafe ku muturage uri aho ngaho w'umwarimu. Geldim. Niho nayo igihe mukuye nyine umukobwa. Dikkatini çeken Wakoze ikosa rikomeye. herhangi bir şey yaşanmadı mı? Watatse inyamaswa. Itamenyerwa ni nko gukora intare mu gatafari. Uzacunga intare iryamye, ugenda ukoze agatoki kawe mu gatafari kayo. Rero niko byagenze, icyo yagukorera. Ben adamım kayboldu. Kapının önüne diktiğim. Ha işte. Va musore, ese yewe data we, yewe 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 Herhangi yewe. bir şey yaşanmadı mı? Ese waba uzi ahantu abantu bawohereje baba barajuriye? Oya, ntabwo mazi. İki tane adamım kayboldu. Uri kuvuga abagabo banjye nabuze. Kapının önüne diktiğim. Bagiye mu nzu, bagiye guhiga ari, bagiye guhiga Sevida. Ha işte. Yego, kuko nibo, dore ahantu Bu bari. iki adamın Niba koko bakiri amahirwe, abagabo bawe babiri hala yaşıyorsa niba ari abanyamahirwe baracyari bazima, dore icyo babakoreye. senin o mahalle hocası dediğin adamın arkasında senin Ati numenyera uriya musore ngo kuko ngo ari umuturage usanzwe, ni inyamaswa. dönemde oğlunu Imyaka iciyeho, öldüren koca bir abagabo b'amafiya, ari yari umusore mwiza ufite amafaranga, witonda, umeze neza cyane. mafyayı tek başına Abamafiya baza kumwataka, bir gecede yok baza kwica umwana w'umuhungu mu ijoro rimwe. Bica umwana w'umuhungu, baramwataka. Kuva uwo munsi Tek zaafı var. yabayeho nta muwagira. Yıllar yılı aradı. Nta muvandimwe we, aba yashakisha umuvandimwe we yaramubuze. Etti. Ashakisha umuvandimwe yaramubuze, yarakomeretse cyane kandi ni inyamaswa, abantu benshi baramutinya. En çok Muri make ni buri munyabwenge sevdiği dostun ushaka kubaho uri muzima. nereye kaçarsan kaç, hangi deliğe Shaka ahantu wihisha girersen hatakubona, wajya mu mwobo ugacukura, wajya hehe, shaka ahantu wihisha kure cyane. düşüyorum. Ukeneye kuva hakuno Telefon kullanmadığı cyangwa ufata telefone ni buri munyabwenge için umuhamagara upfukamye, winginga nk'utakambira Imana. ona ulaşır ulaşmaz Ubundi umusabe imbabazi. seni affetmesi. Umusabe imbabazi wa mugabo we. Sen de bu arada kızı derhal Nyuma y'ibyo ngibyo urekura umukobwa ataye mu rugo. Ibyo nakwibwiriraga ni onkewe ni Savimbi, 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 musa Savimbi. Nta bintu byinshi, nta kibazo umubwira. Yinjira mu modoka ye, ariko gare abitekerezaho. Bırakmam. Ntabwo nareka umukobwa ngo agende. Sevdayı kim? Sevida, Bırakmam. ntabwo nzigera nkurekura ngo ugende n'umunsi n'umwe. Nta wundi muntu nakomera akagufata. Amca niye gelmiş patron? Onkire, uriya onkire wawe yakubwiraga ibiki? O hoca var ya hoca. Yambwiraga ibya mwarimu. Hoca değilmiş. Ndagira ngo mucunge mwarimu. Herkese haber ver. Mubwire abantu bose, abarinzi banjye bose, Her köşeye silahlı adam. bongere umutekano muri iyi nzu. Pilotu da ara. Uhamagare na pilote, Yardıma ihtiyacım oldu. mubwire ko nkeneye ubufasha aka kanya. Kandi yego boss, aka kanya kandi ubwira ugari, ubwira pilote, pilote mwenye nyako. Kandi pilote turi gukeka ko ari umuvandimwe wande, ari umuvandimwe wa ari. Byanga byakunda turi kubikeka. Sasa Sevida ku ruhande arebye. Allah belanı versin. Kurya gusa bya ugari. Hey! Mama we! Alçak. Pislik. Ibigoryi gusa bya ugari, pisiki. Açın kapıyı! Mufungure umuryango. Ayo bari ni akarengane we. Fungura umuryango, barawukingura, karitsimba. Kumbe ni ugari. Urajya hehe? Urajya hehe? Yariya ngo ukoremo akazi, reka ngende wa mwana wa kanagira ukarabe. Afunga umuryango. Sen benimsin. Uzi ibyo ndicora, uranzi njyewe. Kimse alamaz seni benden. Nta na hamwe ufite ho kujya. Telefone irasona. Ne var? Urashaka iki? Bey, Nyakubahwa Ugari, burada sizinle görüşmek isteyen biri var. hari umuntu wanyatatse, ashaka guhura nawe. Kim o? Uwo ninde? Bilmiyorum. Ntabwo nanjye muzi minuma. Nasıl bilmiyorsun? Uwo muntu ninde? Nasıl biri? Ninde? Göremiyorum kim olduğunu. Ntabwo nanjye namureba, ntabwo mfite uburyo namurebamo. Ben de enseme silahındayım. Gusa icyo nzi, yanuza imbunda. Ninde? Geleceğini söylememi istedi. Ashaka guhura nawe, kuvugana nawe. Lan o. Icyo kigoryi ni cyande? Kim o? Kim? Jimbwira icyo kigoryi. Jai! Ninde, ninde ariko, ninde waje, Söylememi ninde? istedi. Gusa yanunze imbunda kandi ashaka guhura nawe. Uwo ninde? Uwo ninde? Kim o? Kim? Bwira uwo ninde. Imbunda. Kumbe ni Ari we, ni Ari, ni Ari yaje ari kubohoza umukobwa ugarika. Ayiwe, napfuye kandi sha bakuburiye ngo amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva, nushaka witsimbe we. Icyo ni ikivugo. Sirapa arahamagara. Geliyor. Ni iki kijya mbere mwana? Kim patron? Ni iki shefu? Ninde uri kuvuga? Hoca mı? Mwarimu yaje. Buraya giriyor. Ari ahangaha, arahari, mumuhagarike. Öldürün. Mucice. Durun onu. Mumuhagarike kandi mumwice akanya. Işıklar söndü patron. Ni ibiki bibaye bose? Yewe data, filime yaryoshye we. Durdurun onu. Mumuhagarike. Öldürün. Kandi mumwice. Durdurun onu. Mumwice. Tontora mama, niba ari tonto wumva ari kidini. Buraya giriyor. Mumuhagarike. Durdurun onu. Öldürün. Mumwice. Durdurun onu. Mumuhagarike. Ey! Işıklar söndü patron. Nyakubahwa, amatara avuyeho, urumuri ruvuyeho di, urumuri ruvuyeho, urumuri ruvuyeho, abarinzi. Yewe data we, wasakira dutengushye ku kanya. Kumbe dore igikweto, dore igikweto we. Ayi yewe, ninde? Ari, Ari, Ari. Kumbe Ari narinze cyane uyu munsi. Ah, uyu munsi bose aranyongeza, narinze cyane, narinze cyane uyu munsi. Yatse gutya arasimbuka nyuma narinze cyane uyu munsi, narinze cyane nyuma yo Ari, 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 Ari ni ndwanyi bamenyereye inyamaswa, bamenyereye inyamaswa. Dore filime, bamenyereye inyamaswa. Iyi filime ni isi tu. Ey! Bamenyereye ni nk'uwamenyera. Kumbe narinze cyane uyu munsi. Wono muri uri cyane sha kiri hano nicyo cyambere sirapa we mujyari kigoryi hasi. Turi mumanukire, turi mu kintu cy'uburyo ari rebamo kigoryi hasi, paka hasi, modern mode, modern mode. Şimdi hemen bakıyorum. Hey! Mama we! Ari we! Ari! Ari! Ay! Ari! Ni mubi! Ari ni mubi! Ni ndwanyi! Ay! Karaga ijosi! Araravuna! Kigoryi hasi! Ari! Mu bapagasi ba Ugari! Ari! Mu bapagasi ba Ugari! Ari! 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 Gira gutya! Zamuka sirapu! Sirapu! Nawe ari kuzamuka. Sirapu ari kuzamuka, urumuri rwavuyeho. Sirapu ari kuzamuka, urumuri rwavuyeho. Ibi ni iki? Sirapu! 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 Gira gutya kumbe aricyo yamuritse. Nyamaswa kubitana nayo. Nyamaswa muntu! Nyamaswa muntu! Ari! Ari! Ibi ni iki? Ari we! Ari! Ni mubi kuturukongo. Gusinziriza bamenyereye inyamaswa muntu. Bamenyereye inyamaswa muntu. Kumbe Uganda arebye hanze. Bapfuye se bapfuye. Harya muri bonyeri harimo angahe? Muri bonyeri. Gira gutya. Ari! Uganda arikanga. Uganda yikangamo. Gize gutya. Kim geliyor, kimden kaçıyorsun bilmiyorum ama. Ati mfite amatsiko abo magambo umukobwa we aragicyuriye tu. Kim geliyor, kimden kaçıyorsun Uwo muntu uje ntago muzi. bilmiyorum ama. Gusa n'ubwa mbere mbonye umuntu uguteye ubwoba bwari. Seni böyle korkarken N'ubwa mbere mbonye umuntu ugutuhamura ugahamuka bingana gutya. görmek Uwo muntu ndifuza kumureba tu. inanılmaz güzel olur. Ndashaka kumureba ubundi nkamushimira. Icyo yansaba cyose nakimuha. Ikigoryi kijya hakurya. Kobwa karishimye. Tugende, tugende. Tugende. Ari pagasi bakuramo. Bapagasa bakuramo. Ari reka nigendere ikigoryi w'inkurura. Ceceka. Ceceka. Fungurunwa, fungurunwa. Ayiwe. Imirambo we, imirambo, imirambo. Hey! Mukire, abakire bagira ubwoba shaho, bakire kirasa iyo kitarebwa, kirasa amavazi, ubwoba si ikintu. Ntibiki biri kujya mbere, cyagize ubwoba, kiri kubona imirambo. Burya abakire, nubwo mubona twikina twiyemera, abakire tugira ubwoba bwo gupfa kuko tuba dufite byinshi byo gusiga. Turi biba hasi hasi, kumbe ari inyamaswa muntu, inyamaswa muntu we. Kumbe uyu Munyamerika si we. We gipfunsi paka mu mariba hasi, gipfunsi. Reka ngende, reka nigendere mwana wa kandagira ukarabe we, tugende vuba. Sevida tugende, Sevida tugende. Mara nyagasani kinda kure. Shira mu modoka wa gikobwa we, shira mu modoka mama we. Sevida ku kanya yinjiye mu modoka, gira gutya, gira ako kanya afata imbunda za mbunda zo ku modoka. Hey! Yinjira mu modoka indani, tugende. Urufunguzo ruri hehe? Urufunguzo waruhishe? Zana urufunguzo. Garajın anahtarı nerede? Sen mi aldın? Sen mi aldın? Ntabwo nzi ahantu riri. Ayo magambo ikintu avuga, aravuga nimenye kubagira udakoze subscribe. Don't to forget to subscribe from more episode. Ati ufite kwa kwibagirwa ukagenda udakoze subscribe kugira ngo muri izindi episode. Byibuka aka kanya. Ugifite ubushobozi, ugifite garuka kugira ngo muri izindi episode. Ako kanya ugare. Abuze urufunguzo rw'imodoka. Arekura umuriro. Arekura umuriro. Ararasa iyo atareba. Nahagaze ibyo arasa kubera ubwoba. Ikigoryi cyararashe shaho, gifite ubwoba, bakiburiye ariko cyanze kumva. Napfuye we, napfuye. Abakira sha dutinya gupfa. Napfuye, napfuye we, napfuye. Urumuri rujya, amatara araka. Ayiwe natawe, kiri gukanura shaho. Kumbe kiri gukora nk'icyari ibiryo by'umwana. Kumbe haruwaje, haruwaje. Ninde? Ninde yemwe? Ari we, ari, ari, ari. Abana bato mu bigize inyuma bari kunsakuriza cyane. Kazungu! Kazungu ukapfa. Aba bana mwigisha imbere mu bigize inyuma. Aba bana mwigisha imbere yanjye mu bigize inyuma. Inyuma ho gatoya cyane. Bareke kunyegera. Nubwo Yesu yavuze ngo mureke abana bato bansange, baransanga nyuma y'akazi. Baransanga nyuma y'akazi. Kazu sibyo? Kandi koko tujye dukora akazi nk'abanyamwuga. Hey! Yeah. Çok gürültü yapıyorsun Uygar. Icyo nashaka ni urusaku. Uranyumva bwa? Wahombye, dore urufunguzo nguru. Wamuhombye. Hocam? Mwarimu kumbe se mfite igitego cy'umuntu, kumbe ni mwarimu. Ni mwarimu hocam. Nyamaswa muntu. Nyamaswa muntu we. Ikimobere. Ayo yatawe. Yeah. Yaramuhobereye. Umukobwa aramukunze. Yeah. Nta kintu cy'ubwo yararebye. Umeze neza igikobwa. Igikobwa umeze neza, igikobwa umeze neza. Nyine nshya utabona. Cyakubwira. Ingo kandi imeze neza nyarwanda. Cyakubwira turahihereye iki haba iki. Cyakubwira ntabwo uhemba. Buri wasanga agize gutyo wenda akakuramo nk'umuneke akamuhereza. Abakobwa n'abana beza. Nta kintu cyo ku ruhande abika imbunda ari imbere ya ugari. Satira ugari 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 pfundira ikigoryi kinika ugari ugari. Bak. Daha bu kıza bulaşmayacaksın. Ndagira ngo uyu mukobwa areke kumuhatiriza. Kuguhatiriza uyu mukobwa. Bir daha yanına yöresine yanaştığını duyarsan. Uyu mukobwa ndagira ngo unyumve. Yanında bağışlama. Ikindi gihe nibiramuka bibaye ntabwo ari ngombwa ngo umuhatirize ngo akubere umugore. Urumva? Sana olan borcunu da benden alacaksın. Amadeni ye yose agufitiye uzayambaze. Amadeni yose agufitiye, yaba iwabo, buri kimwe cyose kiwabo, niba ari amadeni, niba ari iki byose wabakoreye, uzabimbaze ngewe. Anladın? Urabyumva? Anladım. Yego, bizakorwa. Gel! Iki ikigoryi. Benim evime sığınan birini alamaz. Kandi ntuzongere kuza ngo baze bamenyere inzu yanjye. Bunu kafana iyice sok. Ugomba kubyibuka ibi byose, urabyumva? Ha bir de N'ibindi noneho birenze. kimse benim arkadaşımı vuramaz. Ntihazagire umuntu mwongere kubabaza inshuti yanjye, ariyo Sevita, inshuti yanjye magara, ariyo Sevita. Urabyumva? Benim mahalleme bir daha adımını atmayacaksın. Sinshaka kuzongera gusatira mu gace kanjye. Hey! Abagabo bazongera kumenyera agace kanjye. Anladın mı? Bizakorwa. Bizakorwa byiza cyane. Yewe, ndi umukire, mfite amafaranga muri bonyeri. Anladın mı? Bizakorwa ra. Ndi umukire, mfite amafaranga muri bonyeri, mfite amafaranga. Bizakorwa. Yewe, bizakorwa. Itegeko rye hasi, filime iri aha. Abakire ntabwo ari abantu, ariko njye ndi umuntu. Nyuma yiwe kumva pilote yaje, pilote casanga pilote byanga byakunda ibivandimwe. Pilote, wibuka twasize ubugari abwira abagabo be ngo bahamagare pilote. Kumbe dore pilote nguyu, pilote yaje. Pilote ni mubi nawe, ni inyamaswa muntu, ararigasura ugari asekamo we. Ugari ahindurije. Kumva abagabo ba ugari baje. Yewe yewe, abagabo ni b'amafiyasu, ni babi bamuturika inyuma. Sevida arumirwa. Ugari asekamo, ariko sha hayayayayaya sha inkono ihirigesha. Kumbe witegereze neza ugari, witegereze neza, kumbe ari asa neza nka pilote cyangwa byakunda. Kandi twabonye pilote afite agapira kameze nk'ako ari afite, ashobora kuba ari abavandimwe be, kandi ngo baraburanye. Bunların sıkıntısı Uyu muginga niwe wari wateje ikibazo. ne biliyor musun Vedat? Vedati, dore Vedati ni inshuti ye, ngo tubone n'imbunda iki kigoryi kiroroheje cyane. Tutukluk yapıyorlar. Tubitwaze gake, mutwaze ibintu gake. Sevida atangira kugira ubwoba. Eğer bir silah çek Shira imbunda yawe hasi, kiriya kintu cyose hasi, reka mwokinge ubundi nkumene umuginga. Ashiramo isasu. Niba ari umuvandimwe we yaba amwiyiciye. Ibaza yishe umuvandimwe we, mama we, arashe umuvandimwe we. Hey! Vur onu pilot. Murase pilote, rasa umuginga. Pilote agiye kwica umuvandimwe we, biraherera yarase umuvandimwe, baraburanye. Ariko sha ngaho nyica orije ikigoryi, ni mu ikigoryi gitangiye. Orudoshi cyitonze, kivuga orudoshi cyitonze, wumve orudoshi bivuga ngo ngaho nyica ngewe, kiri kumugirira ku kibyimba. Orudoshi, ngaho nyica mugenga, nyica. Sefidera bagira ubwoba, bagiye kumwica. Mwa Abanyarwanda mwe, biniki bagiye kumurasa, ari kuva na kufa. Ari Sefidera arareba ari agiye gupfa, ari we bye bye. Mu yindi episode arazaba ari umurambo, simbizi, kadutegetse turebe. Aya basi, alright, naho ubutaha muri episode 5 kuri The Secret. Ndabakunda cyane, yari igitinyiro utikanga rutavugirwamo, papa bwenge utuntu tw'ubwenge, Sankara the Future. Ciao ciao, ndabakunda cyane, ijoro ryiza abantu banjye bano nkunda. Alright.